kuko umuntu burya umva kwita amazina adashoboka kumva no kaguhamagaye cyakizina runaka iki burya ubona ko ndeze umuntu nakuguha akazi burya nubwo waba hari ugize nabyo ni ikibazo nabyo bibere mu kundi kuntu kwari ndese ushoboke ariko mu mutwe ubushoboye ariko wakarebatse se mukeje igotrwa cyo bivaje cyaha ntarwo rigisinzi ko ryanagabanuka ibindi bigenda biganuka ariko ryo nibuhora buhari ariko sinzi ko ryagabanuka ubusa urya hari ahantu ujya kwaka nk'akazi bakaguheza ndaka pe abagiye kubeshya ntako ndaka rwose kubera iki nyine utakaka se ndashaje ntacyo mara nese bunakora iki ndashaje we nakora iki ariko mbibona no kuri bagenzi banje pe ukiri umusore ni nk'icyo washoboraga yewe yenyira umusore nacuruje afite restaurant nacuruzaga naracuruzaga nkakora nta kibazo ntacyo nari fite ko nari curuza ku gite cyanjye nacukoze imirimo itandukanye nacuruje restaurant nacuruje imyenda mu isoko nacuruzaga imyaka nkageza gasare nkajya kuzana amasaka narakoraga narikoraga ku gite cyanjye yose warayitwariraga cyangwa akodeshaga nk'imodoka oya nafataga imodoka fataga imodoka cyangwa keshi nkafata nk'abanyanzi bigare bakantwaza hanyuma noneho n'icyo uba wumva cyakorwa kugira ngo abafite ubumuga nabo bisanzure muri societe ikintu cyakorwa ko abafite ubumuga biri wadushakira inkunga ifatika urugero bakadushakira niyo yaba inguzanyo ariko idashaka iki idashaka ingwate nkakuriye bavuga ati hari ikigega kiriho gishinzwe urubyiruko kitagira ingwate bagishakiye nk'abafite ubumuga nkatwe umuntu akajya akaba yakwaka nk'amafaranga n'ibihumbi na magana abiri akabakora ikintu akora ubundi leta nayo ikintu nayo umuntu akayisaba byo bakaba bavuga ati mbe ufite ubumuga yenda ukaba ufite akantu kwa runaka bigusoresha bikwaka mu mapatani twongeye kubaha ikaze inshuti bakunze mu mavuta online nizeye ko mukomeje kugubwa neza cyane mukomeje kumererwa neza mu bihe bitandukanye mukomeje kugenda mutwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu nk'uko rero dukomeza kubashakira amakuru atandukanye uyu munsi twabasuriye umuryango nyuma rero reka dutangire tuganira tubwire amazina yawe hanyuma udamu cyangwa nura mukobwa yego atwibwire nawe hanyuma tuganire ubundi gihe nitwavuye nikatihabwa aba ntuye murenge wa Nyanza akagari ka Higiro umudugudu ruvugizo akarere ka Gisagara umukobwa wawe yitwa nde nitwa Manirumva Florence akabakunda kunyita Aisha Aisha yego tugiye kuganira rero via mumeze muteye inahangaha rwose bimeze bite mu murenge wa Nyanza murenge wa Nyanza mbona nta kibazo gihari cyane ibibazo bihari ni rusange ku bafite ubumuga ibibazo bihari gusa bamwe na bamwe ariko nakwira nko kuri jyewe gusangira amahirwe ko njye mfata inkunga y'ingoboka ishobora kumfasha n'umuryango wanjye iyo mfite umuryango w'abantu batanu nanjye ndimo kandi twese tuba dufite ubumuga urabona ntawe udukorera ubamo nitwe mbese ni ukugerageza dutunzwe n'inkunga y'ingoboka gusa igihe hari nuko n'inkunga y'ingoboka nibonetse ntibonekera igihe ku buryo yagira ikigufashaho cyane kandi nabyo ntabwo bihagije none ndagiye nk'abantu batanu ugafata ibihumbi makumyabiri na magana atanu ugakuramo ayo kwizigamira muri ejo heza urumva agasigara amafaranga ibihumbi cumi n'icyenda magana ngira ngo nta cyongacyo ntabwo yabahakishe kandi noneho ukayifata mu mezi abiri cyangwa se gutyo biza ubona ko hari ntu biza mbese rimwe na rimwe mbese niba urebye nka tumba ukabona gusa biragushyikiye ukayibona ariko ukabitwa ngo urayifata urayibona hanyuma wenda tugaruke ku mibereho yawe buri umuntu ugeze mu myaka mirongo itanu aba yarabonye ibintu byinshi nk'umuntu ufite ubumuga ni ibicyo wahuye nabyo mu buzima byakubangamiye byambangamiye ni byinshi kuri iki yabundi ikintu cya mbere ubundi byari nafite umugore abana babona se n'ababyeyi nyine nafite umugore nza kugira ibibazo baramfunga ariko biturutse ku gushaka kubaho nyine bivatiye nk'ashakisha uburyo nabaho baramfunga bafunze umugore aza kuntana abana batanu mpangara nabo urumva ko kubarira nabyo ni ikibangamiro ntaho nkora ntaki ko namaze gufungurwa nyine ndaza ngumba hano wara n'abana nyine ndwara nabo mbarera mushaka uko biga mfite n'uwarangije sogondero yararangije se ko yashatse umugabo mfite n'undi warangije wa gatatu
bose bumva ko byari kugahanga kanje gusa urumva ko na byose nabyo byambangamiraga binambangamite kuba uri mu rugo uri umuntu wenyine uri mu rugo urwara n'abana batanu nta uvanga ndatuma amazi ndatuma inkwi ndi kibazo nacyo ngumva ko nacyo kibari ikibazo nyine nuko hanyuma tugaruke ku bana wabyaje bose wavuze ngo bafite umuga bose se bafite umuga bw'ubugufi nk'uko bareshye bose nyine bose nuko bareshye ubu bagiye hehe umwe yagiye kwa sekuru daraho rugure mbari mu rugo simbizi undi nawe yenda kwa sekuru ikigembe hirya hanyuma na hari inama y'igihugu y'abafite ubumuga ibafasha iki narakimo sinanayitse iyo nabagiye kubesha nuko yumva gira tuyumva gutyo ntawe yitse ntano warabibaza ne ntabwo akubwe ngo rayitse hanyuma tujye kuri harya amazina ni Florence Manirumba aka kazina bakwitirira Aisha nk'umukobwa ufite ubumuga bw'ubugufi wowe ubona ute kuba ufite ubumuga nizengaruka bikugiraho bingira ingaruka nyinshi kuko hari byinshi ntabasha kwishoboza nakwifasha cyane cyane mu buzima bw'imibereho kuko kuba nta kintu nkora ndo umukobwa we nkumi kandi ungana uko ufite ubumuga nta kintu ushoboye kwikorera nabyo ni ibintu ingaruka nyinshi bigomba kongeraho hanyuma wowe se nta bufasha ujye ubona wowe ntabwo wabukura hehe se muri inyaruteje ubahute nyine mubaho mute nkawe nicyo ukora ubu ngubu ushobora gukora cyane nacyo ufite cyo gukora bitewe n'ubushobozi bukeya nyine tubaho nyine iyo papa nyine yageze uko abigenza mama wanyu yarabataye rero ye yaradutaye kera cyane yadutaye afite imyaka ibanze 3 nimba atari 4 ubu ufite ingahe ufite 20 ufite 20 hanyuma papa wanyu amaje gufungwa se mama wanyu ni yabataye kubera iki mwakuze mwumva ari iyi mpamvu yabataye ntago tubize kuko yagiye twese nta numwe uzi ubwenge n'umukuru yarabuze yagiye atamubwiye ntago twabimenye ntabwo wigeze umenya impamvu yaba yarabataye ntago nigeze nyimenya papa w'abana weho ni iyihe mpamvu wumva yatumye mama wabo atabana amaze kufunga wahita hari umusore twabanaga ahita amugira umugore ariko rero ahita amujyana za kibungo nta yindi mpamvu yindi ubwo wafunzwe nk'igihe kingana iki amaze imyaka 5 icyo gihe waragarutse usanga abana babayeho bate nyine babanaga n'umukecuru hariya bariho nabi nawe urabyumva ko umuntu kuri abana nabo batishoboye nabo ubwabo ntako bameze urumva ko bari bariho nyine uyu nari nasize niga asanga yavuyemo nabyumva ko nabyo ari ingaruka nuko biza kugenda gute ugarutse rero ngarutse nyine naraje mfata abana banjye njya mu rugo shakisha uburyo kimeze tubaho nabi ariko ntabwo ati mugaruke mubone mandi ngo yasanga wese yarashwanyaguritse ngerageze ukuntu nayisana sanga izo nari ifite igikona hasanga cya baragishenye cyaragiye ngomba gutyo nyine ubwo hari nka ryari bagufunze nka ryari bafunze 2003 mfungurwa 2008 nyuma yaho se nta wundi mugore wigeze ushaka naje kumushaka nabi mbona agiye kumfatira abana n'aba ngo ntiyakora abantu batagiye icyo bakora ndareka aba bati giye ntabwo narera abana batagira icyo bafashe kandi uko umugore se wakomera kugabira abana batanu ni ikibazo nta ugira icyo mfa ntawari butuma amazi nicyo twaramye nta n'indi ngaruka ihari ubusanzwe se abantu baba bafata gute mwumva nahohoterwa muhura naryo kora bitumuga ubwo rero ryarira nacyahari ntiributa kuko umuntu burya wumva kwita amazina adashoboka kumva no kaguhamagaye cyakizina runaka iki burya ubona ko ndetse umuntu yago nakuguha akazi burya nubwo waba hari ugize ute nabyo ni ikibazo nabyo biri mu kundi kuntu kwa rero ndetse ushoboke ariko mu mutwe ubushoboye ariko wakareba tsesepa mukiri gwo terwa gyori bade cyahari ntarwo rigisinzi ko ryanagabanuka ibindi bigenda biganuka ariko ryo nibo horo buhari ko sinzi ko ryagabanuka ubusa ujya hari ahantu ujya ujya kwaka nk'akazi bakaguheza ntako ndaka pe abagiye kubeshya ntako ndaka rwose kubera iki nyine utakaka se ndashaje ntacyo mara nese ubu nakora iki ndashaje we nakora iki ariko mbibona no kuri bagenzi banje pe ukiri umusore ni nk'icyo washoboraga yewe yangira umusore nacuruje afite restaurant nacuruzaga naracuruzaga nkakora nta kibazo
ntacyo nari mfite ko nari curiza ku giti cyanjye nacukoze imirimo itandukanye nacuruje restaurant nacuruje imyenda mu isoko nacuruzaga imyaka nkageza gasare nkajya kuzana amasaka narakoraga narikoraga ku giti cyanjye yose warayitwariraga cyangwa kodeshaga nk'imodoka oya nafataga imodoka nafataga imodoka cyangwa keshi nkafata nk'abanyanzi b'igare bakantwaza hanyuma noneho n'icyuba wumva cyakorwa kugira ngo abafite ubumuga nabo bisanzure muri societe ikintu cyakorwa ko abafite ubumuga biriya wadushakira inkunga ifatika urugero akadushakira niyo yaba inguzanyo ariko idashaka iki idashaka ingwate nkakuriya bavuga ati hari ikigega kiriho gishinzwe urubyiruko kitagira ingwate bagishakiye nk'abafite ubumuga nkatwe umuntu akajya akaba yakwaka nk'amafaranga n'ibihumbi na magana abiri akabakora ikintu akora ubundi leta nayo ikindi nayo umuntu akayisaba byo bakaba bavuga ati mbe ufite ubumuga yenda ukaba ufite akantu kwa runaka bigusoresha bikwaka mu mapatani ubwo baba bagufashe gusa njye mbona bwo buryo kuvuga ngo urahamagaye ngo wari umpande ijya gusa byo nta inyungu bafite ahubwo wambwira ati wowe akiriye mbona nk'ibihumbi nka magana abiri genda mukore iki washa kuzana yagarure mu gihe runaka ariko ntabwo ati mbajije nta yindi ndiyenda bigize sinzi uburyo nabivugamo ase si utuye ndatuye njyewe usigiye nko kuri banki ukaka inguzanyo ugatanga hano utuye hari icyo byabitwaye ikibazo rero hari byinshi babaza abyishobaza ku buryo baba bibangamye ushaka kujya kuri banki ukaka amafaranga ngo yinguzanyo watse nk'ibihumbi nka magana atatu ariko ya nyungu watse ya mifuragiro bakuyeho bya biki wazajya kuyishyura ufite ubumuga wazajya kugura amapatani kugira ngo ubone icyo ukora na ya misoro ugasanga nta kuzamuka wigeze ubigerageza yewe ya ntabwo ndabigerageza kubera ko mbibona n'ahandi mbese ibindi babigerageza njye ntabwo ndabigerageza Flora wenda uri umukobwa ufite ubumuga ariko tubwire se ntaje rufite ntago se bajya bagutereta bagutesha umutwe se wababura ntago wababura ko se bagutereta ngo azakujyane akujyane se umufashe iki ga burya abakobwa uri umukobwa wa mugabo busuzuguritse cyane kuko nimba uri umukobwa wa mugayizi ukaba wumva ko ari umusore yenda hano ni no mu cyaro ukaba nta n'amafaranga ufite aba yumva ko ari ukugutesha umutwe kuko nta kindi yagufasha kuko ntiyagutwara yagutwara se ngo umumarire kijye kumuhingira ino ni uguhinga nta kindi rero uretse kugutesha umutwe byonyine ubu se nta kandi kari mu byo ukora nta kindi nakora kuko ntacyo ashoboye gukora kereka afite yenda amafaranga nkacuruza kuko sinahinga cyangwa njye kuvoma ariko usibye kuba ufite ubumuga ngira ngo n'amaguru afite ikibazo yego naragifite nyine kuko ndimo ndivuza muri iyi minsi gatagara uretse ko ubushobozi bwa nabaye mbubuza nkaba mbihagaritse donc kujya kwivuza igatagara ukabihagarika ubundi byagusabaga iki byasabaga amafaranga menshi cyane kuko nko kuva hano igera i Nyanza ni ibihumbi bitanu kandi bisaba amafaranga hari amafaranga dutanga yo gufotoza impapuro yo kurya yo kugura ibyuma bene hano bya pareyi n'imbago ndetse n'ibindi no kugira ngo uce mu cyuma ibihumbi icumi gukora kugira ngo bagukorere kontorori barebe nimba amagufwa yarateranye kubona na dogiteri nabyo niyo amafaranga biba birimo birasaba nk'umuntu udukurikiye muri kano kanya wenda twareba nko ku maguru akamwereka icyo bigusaba iyo ugiyeyo ugiye gukora iki niyo ngiyeyo muhano mo imbere mu mavi barambaza niko bitewe n'uko amaguru atarakomera bampize pareyi pareyi imwe igura ibihumbi magana atanu ubwo nyine iyo ngiyeyo iyo najyagayo nabona byasabaga kugenda nkabonana na dogiteri akareba nimba amaguru nimba amavi arimo araterana akumva nimba nta kibazo cyaba cyarabayemo imbere mu magufwa aho yayateranyirije bizasaba no gusubiraho bagakoramo utundi twuma babaye barafatishijemo hano kuko harimo utwuma mu mavi ubundi nyine yabona nta kibazo nkongera nkagaruka nkazongera nkasubirayo izi pareye ninde wazikuguriye izi pareye ubushize twari twagiye ku karere baba aribo babasha kuzishyura nyuma yaho byagenze gute nyuma yaho ku karere nago twongeye gusubiraho ko bavuze yuko umushinga uturuhira rimwe akarere karihira rimwe mu mwaka bitewe n'uko tuba dufite abantu benshi iki baba barimo bararihira ngo kandi n'umungu kuba abanyeshuri bari kujya kwiga ngo nabo hari benshi barimo barabasaba amafaranga biragusaba iki kugira ngo
ujye kwivuza se icyo bisaba ni tike nyine n'amafaranga yo gukoresha izindi parayigo kimwe hano rona yaravunitse hano imwe yaravunitse na hano no kugira na tike nyine yo gusubirayo uvuze ngo ubuntu utayibona uzigumira gutya nzaba mbiretse nyine paka igihe nzayabonera ne sinabigenzana ubundi nicyo wari uri kwivuza nari ifite ubumuga ariko nicaye hasi cyane aya mavi yarahengamye gutya ni ukuvuga ngo ntabwo wabashaga gukandagira yaragendaga naragendaga ariko amavi yarahetamye ameze gutya ibirenge bisa n'ibireba babaza amaguru barayarambura gutya hanyuma muze wowe ubwo birumvikana no gutunga umuryango w'abantu batanu nta kintu ukora biba bigoye ubwo ubatungute usibye yangoboka batubwiye ubundi buryo busanzwe bukungana ni ubuye gusa ikintu nkora iyo ngize imana nkabona nk'iyo ngoboka ndagenda nkafata umuntu unyunganira akampigira nk'agasoye nkashobora kumwishyuramo niyo nako kakwera nkatungura nk'agasoya cyangwa no munsi yenda nabona nk'aka gafumbire iyi nka niyo ndagiriye umuntu kujya mbona agafumbire uwayindagije kugira ngo mbone agafumbire nkagerageza twafaranga bampamo nkakuramo nkagura utwatsi cyangwa n'umwana utunzanira noneho kavumira kagurisha kandi nkagakira mu murima nkagenda nijya gutyo ni gutyo nyine nubwo buzima mubayemo ubuzima bayemo gutyo hanyuma uyu mukobwa wawe se urabona kwivuza biragenda bite ko nyine ugutegereza nyine byakunda umuntu agakomeza kwiruka nka ukarere hagira icyo kamara bikazakunda turi kuganira nabo rero tugeze kwa mukecuru mukecuru aho neza tubwira amazina yawe ukuntu witwa nitwa na Maria Harerimana yewe ni benshi umubare wawe nyine tubwire wabyaye bana bangana ndumva ari batanu bose bafite ubumuga oya abafite ubumuga ni bangahe abafite ubumuga ni babiri ninde nandi ubwo mu mazina mu mazina umwe yitwa Vianika atihabwa undi yitwa niyo nagira hadije hanyuma nk'umuntu ufite ubumuga bw'ingingo tubwire imbogamizi wahuye nazo mu gihe wabanye nabwo mbogamizi se ko ari ukutikorera ukaguma ukituna ubu nkamara narahuye n'umuvuduko ubu si ibindi ndindiriye kuri iyi si nibi ufite imyaka ingahe 28 ni ingahe ariko uracyakomeye mukesho usibye sibyo birwara ubundi hari icyo warubaye kindi ariko urabona ko ubukene bugeze kure birumvikana kuba ufite ubumuga urumva no gukora n'iki byose ntabwo byoroha biba byoroshye niki cyagiye kigufasha afashijwe n'abaturage nehegeye nakwifasha bikankundira ikimugahe kirakora reka reka kiruriya mukobwa muravugana ajye nta mwuka mfite nawe turamuvugisha hanyuma wenda reka tuganirize na bariya nawe watwibwira amazina yawe nitwa niyo nagira hadisha hanyuma uriya ni mama wawe mama wawe papa wari nawe ngira nta n'uwo nigeze ese ntabwo wavutse naravutse ariko nta papa none se umwe udafite se ntavuka ushobora kumugira akakwanga kubera yuko iyo wavutse uri ikimugana twari turimo tuganira umbwira uti se umuntu udafite se ntavuka ntagavuka njye uko mbize aravuka ahubwo iyo ufite ubumuga iyo wabyaye umuntu ufite ubumuga ushobora kumubyara bakamwanga mu muryango kera urabizi ko babahaga akato bakabahisha bakagira gute noneho rero iyo uri nk'umuntu wabyaye nk'uwo mwana ushobora kuvuga ati uyu mwana yaba nshebeje mu muryango ukaba wa mwanga nyine agakura rero umwana akaba uwa nyina ibyo bintu nuko biba bimeze nuko nk'uko byagenze nawe byagenze nanjye nta data nigeze nta n'uwo nabonye byakugizaho izihe ngaruka izihe ngaruka zo kutagira umubyeyi cyangwa zo kutagira ubumuga wenda tubanze duhere ku zo kutagira umubyeyi tuze kugaruka ku zo kugira ubumuga kutagira umubyeyi baze kukubwira ati uriya niso akaguhitaho avuga ati ntago ari jyewe umuntu ugenda yicaye kuriya ntabwo yaba ari jyewe
umuryango wacu ntago tubyara abantu bafite ubumuga bameze kuriye mbese akanatungura akavuga ati jyewe mu muryango wacu ntitubyara igikuri turamutse tukibyaye twagita ubwo urumva ubwo rero hagati yaho ngaho ugahitamo kwicecekera nyine nawe ukibana aho ukimenya ukagira ute imana yagufasha nawe ukabaho koko ubu ngubu kagame yarabirangije ubu muntu asigaye avuga ati umugabo ubini mu mutwe ufite ubumuga ubu nta kibazo ubu nta kibazo umuntu yaba afite ubu nta kibazo ibintu byabaye neza nta kibazo pe ingaruka rero byakugizeho kuba ufite ubumuga ingaruka kubaza nuko utagendera igihe nk'abandi bana cyangwa ngo ukurira igihe nk'abandi cyangwa ngo wiyakwiyakira biba bikugoye ariko ubu kubera ko kagame yadukijije umuntu asigaye yiyakira nta kibazo ukumva ko uri umuntu nkundi ukumva ko ugendana ubuzima nk'ubw'abandi kereka nk'iyo umuntu agutokoje akakubwira ati dore uko kigenda dore uko gisa wagera mu bantu ukabona ufite isoni byo kumeze hari abantu se ubu bakibabwira se ubu uyu ntabo ariko utarakumenya nkawe umbonye bwa mbere ahita bitekerezaho tese uriya muntu ameze ate bura ntabangamiwe bura ntavunika kumva ko ari ikibazo naye ingaruka ziraza hanyuma reka tujye kuri Vensa ni Vensa Viani Viani nawe niweho mukuru jewe nigiye mukuru nje furayi wacu hanyuma rero tubwire nk'umuntu wabonye byinshi jewe se cyane abanye byinshi birenze birenze uko umugani nkuko bivuze burya iyo ufite umuga ufite ikibazo ngwino hano iyo ufite umuga ufite ikibazo iyo ufite umuga ufite ikibazo kubera ko harina ayibyisha uvutswa kandi wagombye kubigita wagombye kuba nayo nabibona byinshi biba bihari ntikibura mu mutwe ntabwo akantu ikabura hanyuma rero tubwire nk'amagambo mabi bajya babakoresha aho bashaka kubatesha agaciro aya nk'ayo mazina nyine nazo barakubwira nk'ubu nitwa Viane ariko rero wowe gikuri gusugura cyangwa wowe ubwo ni izina noze ntumpa gato nitwa Viane abo bagaye irindi zina byose ubwo urumva utabuneje agaciro se cyangwa se wowe kimuga kandi kimuga tuzi ko ari ikintu kigwa bahunikamo amasoya n'ibiki umva ko asa agaciro gake kandi nitwa Viane niko ziko nita ni ukuvuga ngo hari n'imirimo watubwiye wagerageje kujya ukora wayikoraga neza imirimo se nayikoraga neza kabisa rwose nayacuruzaga nkinjiza nta kibazo ufite ariko guze ikintu ubungubu yagombaho cyane gusa badufashije cyane cyane nko mu rwego rw'imirenge cyangwa se akarere bagakomera ibintu by'amapatani ufite ubumuga kisanzura bakamuha n'inguzanyo nta n'ibi ingwate akaba yabona inguzanyo nk'abandi ufite ubumuga arakora ubu se mukecuru abana bawe bagize ubumuga n'abuzukuru bagerageje kujya nko mu ishuri bariga barize dore nk'uyu yari arangiye nk'uyu yari mwiga ese urumva batangiye ngwino hano ndagira ngo utwibwire uje udusanga turi mu kiganiro turi kuganira tubwire wowe witwa nde ikiganiro se kigamije iki kigamije gukora ubuvugizi ku bafite ubumuga yani twangwe sifa barimo barambwira ngo weho waranize uri ku ishuri byabaga bimeze bite nge narize niga primaire niga na secondaire niga muri nayini ngeze mu wa gatatu nkora turokome nisabira kujya kwiga imyuga niga ibijyanye no gutunganya imisatsi ariko nigaga mu kigo no muri cyafite ubumuga HVP Gatagara nararangije mfite na certificate iriho 98% ku ijana kuko nijye wabaye uwa mbere mfite certificate ya WDL ariko nyine kwiga byari bigoranye kubera abandi bana ariko abarimu baramfashaga ntago nakerererwaga ngo bampane cyangwa bagire ikintu bambwira nyine nanjye nageragezaga kuzinduka bivuze ngo ibintu wize ushoboye no kubikora kubikora ndabishoboye ahubwo nuko ntafite aho mbikorera muri sosiyete urangije kwiga ibyo ngibyo bakwakira bate nk'umuntu bashobora guha akazi njyewe inahangaha ntago wapfa kubona umuntu uguha akazi kuko ntago wa umuntu w'umuganga wamubwira ngo araje ngo umusuke yicaye ku musambi hasi wewe wicaye ku gatebe atari muri salongo umusuka ariko abona ko restage tumba narabakoreraga benshi kereka habaye wenda ari mu mujyi cyangwa afite nka salo kuko
nateguye n'umushinga wo gusaba inguzanyo wo gusaba inkunga bafite ubumuga ngo dushinge salo kuko dufite itsinda nyine turimo ubwo rero narategereje ariko barambwiye ngo umushinga wanjye nago bawufashe ngo bafashe wirindi tsinda riri inyaruteja hejuru ngo rya kuteguye wo gukoresha imashini yo gusya bivuze ngo nubwo wize ukarangiza ariko nturabona akazi ntago ndabona akazi ujye gerageza kugashaka ntago nabona ahantu ngashaka none se certificate katari ikintu wakwapurayinga ngo usaba akazi wa ubu inahangaha wakwapurayingira certificate yo gutunganya imisatsi ukakahabwa nande ezetifu murenge wacu niwe wari wigeze kumbwira ngo yanshakira inzu ngo umuryango umwe muri etage y'abasaza aho mu isoko ngakawumera ubuntu nkakora noneho namara gukora amezi abiri bamaze kumenyera noneho nkajya nishyura ariko naramwibukije nyine arambwira ngo yumvise bitashoboka ubwo ndabyihorera bivuze ngo nubwo wize ariko ubumenyi ufite nta kintu ukubukoresha ubu ngubu buracya nta kintu bukikumariye nta kintu ubumariye na certificate sinzi yo nayitaye wumva amaherezo ari ayahe amaherezo se nyine ni ayahe uretse kwituriza nkicecekera bikarangirira hanyuma muze none abana nta barize bararangije ariko nta kintu bari gukora ingaruka byumvikane ko zikibaye nyinshi ingaruka ni nyinshi nyine kereka biramutse bigenze neza nyine nk'uko nk'ushoboye kabibaze ntawe udashoboye nuko amikora abura amikora nuko abura nka biriya bambaye ngo by'inama bafite umuga gusa ni ukuzumva za Kigali njyewe nyumva za Kigali ngo inama bafite umuga ngo ubuvugizi n'ibi mbuga gusa inzira za Kigali ho ndabyumvaho n'ahandi numva hari ibihagera ariko intara y'amajyepfo sinzi ariko wenda mbanza atari yose hanyuma ni nk'iki mwumva mwifuza mubonye nk'ubuyobozi mwababwira ndagira ngo mpere hano utubwire nk'ikintu uba wumva wifuza we uragira uti nta kibazo ibintu byo guhezwa ubu ngubu bisa byaragabanyutse nubwo hakiri bamwe bakibikora ariko nabo bakwiye kumenya ko abafite ubumuga ari abantu nk'abandi batekereza kimwe nk'abandi usibye icyo baba batandukaniyeho n'abandi ari ubwo bumuga nyine ariko uragira uti hari abagihari ni iki wumva ubuhuwe bonye nk'ubuyobozi wababwira mbonye ubuyobozi ikintu nababwira nk'ubu urugero mfite ubumuga ariko nabyaye abashoboye nafata bampa nk'udufaranga nkajya mbashakira nkakora mu isoko ndacuruza ubundi nkazana ibyo barya hari abatarasohoka bakiri mu nzu nkabona n'amenerivare y'abana bakiga nicyo kintu nababwira ubundi umwana ajya sogonderi nkavuga ati nanjye ndamurihiye nk'ushoboye nkamugirira ubwo buvugizi nkabakangira ubwo buvugizi iti mwana ndashoboye mwana ariga ikaya arayifite ikaramu nk'abana bari batandatu ndera hano mu nzu nanjye n'umukecuru umva ni ikibazo kiba gikomeye abana batandatu bose ni abawe oya harimo impfubyi harimo n'abanjye abawe ni bangahe wanjye ni umwe ariko batanu ni impfubyi ndera bo nta bumuga bafite kandi oya nta bumuga bafite n'uwanjye umwe nta bumuga afite erega kuba ufite ubumuga si kubyara ufite ubumuga kuba ufite ubumuga si kubyara ufite ubumuga hanyuma wowe ubu ngubu ni iki nicyo uri kuvuga uti abayobozi nakomeza kubabwira ibi ngibi nubwo hari ibyo nababwiye njyewe abayobozi nubwo nababwiye njyewe ufite umwana umwe yiga muri garideni ya mbere ariko hari ikintu nanone n'ubuyobozi bwo hasi butubangamiraho nk'ubu kubera yuko njyewe nyine hari ukuntu nafashe ninguza amafaranga umuntu arayama nishingira akantu nyine ko gucuruza akaba ari ku rwagwa nyine nkishyiriramo ijerekani imwe kugira ngo umwana wanjye abashe kwiga asa neza nk'abandi bana ubwo rero birangiye hari igihe nk'umuyobozi aza ukumva aravuze ngo aka kabari ngo mwitwaza ngo yuko ngo muri ibimuga ngo ntimusora ngo ntimugira gute ngo kubera ngo uri ikimuga nyine ngo niyo mpamvu ngo uba ngushaka ngo kugomeza ngo upima ngo abandi ngo barya muri mate ngo batanga imisoro ngo badakora ngo wowe ngo kuko ngo uri ikimuga nyine ngo ntawe wakwaka umusoro ngo nta n'uwakwaka ipatani ngo ukagira ngo ntitwagafunga ubwo rero ugasanga nyine abarimo aragukomeretsa none se nimba wenda bambwiye ati ntusore kubera ko kari no mu rugo mu cyaro sinemerewe kukajyana mu isoko kugira umwana wanjye abashe kubona iyo sabune sinemerewe gusaba sinanabishaka
sishaka gusaka kuko ntago byambera rwose n'ikigero ngezemo ariko nabo bagomba kureka nimba bifite mu mutwe wawe cyuko uzukagikora neza utuje nkuko mu gihugu cy'u Rwanda nta ntambara irimo buriye cyo nasaba nabwira abayobozi byibura bakampa inkunga nkeya baba bafite nanjye nkiyongerera nkishingira saro nanjye nkakora nta nubwo nabura abandi bana bo mu cyaro nakwigisha hari n'abandi bana bafite ubumuga benshi baba bakeneye kwiyigira imyuga kandi n'abadafite ubumuga wabigisha bakanagukorera ukabakoresha nabigisha nkabakoresha nkabahakaza ibyo ntashoboye nabo bakabikora bagabasha nko gufurira umuntu mu mutwe cyangwa bakankorera isuku muri saro no gutunganya inzara ubundi nanjye nkiteza imbere muze hanyuma abana bawe arimo bari ku ishuri abandi barabagutanye urabarera nti wabataye wowe hanyuma ni iki kibona nk'imbogamizi ugifite yewe se ura imbogamizi mu rugo ntizibura yende byo nakubwiraga kuri abana batanu urwana wari abatanu urwana nabo udashobora no kuhinga no kugira gute yego zahindi ikintu nasaba ubuyobozi nuko bagerageza yenda nk'iyo bagashaka nk'inkunga ku buryo yenda yadufasha kuko ubundi gusaba sinabyiza buryo umuntu aguhaye inkunga agubwira ngo akirorore iki byongera niyo wanambwa ati jyewe ngo uhaye inkunga igaragara agenda ube ikintu ukora ucuruze yenda niyo wanambwa ati nyiguhaye igihe runaka ariko yongere uyigarure byabyoroshye cyatramuye ngo genda urye da byabyaye kuko niyo akugurije ariko yarakuguriza nibyo navugaga nta ibyo by'ingwate babaza mbese bakabyagura urubyiruko rufashwa mbona byabyoroshye cyane nabyo by'umuntu akazamuka kagira turashima byonyine gusa nuko aba ngo nabyara namba bimwe biri ni byiza kuko urugero nk'ubu nta wishime gora ateza amaboko kuri mituweli ariko aramutse wagize ikintu rede mfasha ikamfasha yabitwe gende bigiye gito nayivaho kubganya na nayivaho nkabati nzajya niyishyurira nko kandi bishyurira ntareka nkaba nayireka nkavuga ati ntacyo ese muze ubu ngubu nko mu nama ubushobora gutanga igitekerezo cyikumvikana mu nama se birakunda rwose nta kibazo inahangaha utanga igitekerezo no guhanura abantu urabahanura wasanga ubangamiye unduka muhanura kumva ko muhanuye nta kibazo igitekerezo gitanga kikumvikana ahubwo zano kugitanga icyo gitekerezo kigaheraha Naze nk'uvuze icyo gitekerezo kigumyaho geze muri za mapuro kigumyaho nyine aribyo biri umukuru w'igihugu n'ibyajya avuga kuri radio njya mbyumva ngo yanguru wowe ngo nzacyabyiga uriga igikisa ahubwo kikemure avuga ati cyarananiye ariko ndacyakiga cyaheza ndacyakireba ndacyakireba imyaka itanu icumi igashira bikaba inzagihe uragira uti hari kinini nongeraho ni igiki nongeraho ngewe nkanjye nk'umuntu ufite ubumuga baherutse kuvuga ati mu abayobozi baravuze ati hari amafaranga ari mu murenge ushoboye aze yandike akora umushinga nta ngwate narawukoze ndangije kuwukora ndawuzuza neza ndangije amafaranga ntayo bigeze abamo hashize nk'igihe kingana iki hashize abandi barayabonye hashize ukwezi da ukwezi muri uku kwa mbere kwari gutangira ari hagati y'uku kwa Noheli na Bonane ninde wari wavuze ibyo ngibyo wari wabivuze abadepite bari baje hano baratubwira ati umuntu yumva ashoboye si ikiciro tureba ikiciro cya mbere n'icya kabiri baze babahe amafaranga atagira ingwate ibihumbi ijana mucuruze ariko muzayagarura nkanye ndashoboye ntawe saba ariko nkavuga ati iryo jana barimpaye nacuruza ubundi nkazarigarura kuko babaga ko bazajya bayagarura ariko naranditse njya ku murenge ndabaza tese abandi ko munabayabonye ngo biti ngo ubwo we ngo uzayabona ubutaha ndongera subirayo ndabaza atese ko mbona amafaranga mu abandi bayabonye ngo biti havamo umuntu umwe sishaka kumuvuga izina ngo nimba ufite bitanu uvuga tuyaguhe uramumbwira tutari kuri mikoro mwangerera kunuze mwangerera ku buvugizi mwamara kungera ku buvugizi natwe mu gihe tuzatwaka inguzanyo nk'abayo bitanu yari ruswa ubwo ni bitanu yasakaga bya ruswa ni ruswa yashakaga narayabuze n'ubu naricecekeye nduduba ay'abandi bamaye nkawe ugakora mu mufuku kama nkagenda nkicururiza nagaruka nkagusubiza nimugoroba wowe rwose uti kwivuza ni hatari kandi kuko biranumvikana nubwo tutaganiriye hano ariko naha twe twaganiriye nicyo uri kumva wavuga noneho
kishobora kugufasha gukomeza kwivuza? Kifasha kwivuza se ko ushoboza ari ubukene kafite nk'ikintu nkora amafaranga cyangwa afite nk'umuntu nyine wantera inkunga nyine kajya afasha kujyayo. Ubuse gucuruza hari ikindi wakora? Gucuruza nta kindi nakora nyine cyo gucuruza n'isi ko ntashobora guhinga. Mukecuru rwose wabonye byinshi. Turagira ngo dusezere abantu badukurikiye n'ese ko twagiranye ikiganiro twagenda nk'abagesera basezere rwose ko turi gusoza se turi gusoza ntabwo twari tuzi ko muza umuntu kwabatunguye kuko na Yesu naza azabatunguye nuko hari mwirakora murakoze kuko mutugendereye tutahe tubazi mwashaka muzongere mugaruka urakoze cyane. Uburwayi bwawe bumaranye igihe kingana iki cyo tubwira uburwayi? Imyaka ine. Imyaka ine. Ni umutima urwara? Turabashimiye rero cyane kandi mwakoze ku kiganiro mwaduhaye ubwo nakundi nyine abadukurikiye rero nk'uko musanzwe mubimenyereye musanzwe mubibizi tubashakira amakuru atandukanye hirya no hino mu gihugu turi mu karere ka Gisagara mu murenge wa Nyanza aho twasuye umuryango w'abafite ubumuga bukabije ubumuga bw'ubugufi bukabije twabasuye rero twumvisha ibibazo bafite bahura nabyo ariko kandi hari n'ibyo bashima bamaje kugeraho hari n'ibyo bashoboye gukora gusa baracyafite imbogamizi z'uko babikora bakabinoza nabo bakabasha kwiteza imbere ntago bashyigikiye umuco wo gusaba bagize rero amahirwe bakabona igishoro nkuri yaravuga ati hari ibihumbi ijana bari batwemera abadepite ariko narabyatse ntibabima ndetse ngo banyatse n'amafaranga ibihumbi bitanu birababaje kuba wabona umuntu ufite ubumuga ushaka kwiteza imbere umukeneye ibihumbi bitanu aho wakabimuhaye ahubwo kugira ngo nawe yiteze imbere akore mu gihe wowe uba ufite akazi. Ubwo rero tuzakomeza gukurikirana icyo kibazo tumenye impamvu yabyo n'impamvu abantu bashobora gukomeza kuzana umuco wo kurya ruswa abantu bakima iby'abandi bakeneye kandi biri muri ari ngombwa banabikeneye. Ubwo rero tuzakomeza gukurikirana iki kibazo kandi tuzizera neza ko kizakemuka. Murakoze cyane mugira ibihe byiza cyane mukore subscribe kuri YouTube channel.